Kuko nta kuntu uzagira views imwe ngo wumve ngo wongere ejo ukore, ejo usubiremo gukora, ntabwo. Kandi kugira iyo channel imaze igihe kinini idakorerwaho, graph yayo ya views iramanuka ikajya hasi, iramanuka ikajya hasi. Noneho yamara kujya hasi, kugira ngo uzashyireho views 100, bigenda byiyongera, byiyongera, byiyongera. Urebye ejo si ureba ejo bundi, barakomeza bakagenda baza, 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 bakiyongera, bakaba benshi. Ufite one views ntacike intege, akomeze, bizakunda. Nawe natangiye kuri one sub, ariko mfite 2K sub kurenzaho. Urumva ko ari ibintu nyine bizagenda bikura. Iyo byamara imyaka 1000, nta kazi kabyo, bizakura, bizagenda bikura, bigende bikura, byongere bikure, ejo bikure, ejo bundi bikure, paka bikore. Nkabibaza noneho bikomeje kwanga, byaba ari ikibazo. Nje kubabwira ibijyanye n'indirimbo ya Kitoko bayita indirimbo nziza, kandi indirimbo ifite injyana nziza. Mwajya mukayireba ku rubuga rwe. Indirimbo nziza, kandi indirimbo yitondeye, indirimbo yakoze amashusho neza, indirimbo y'urubyiruko, ntabwo yakoze ariko ni iy'urubyiruko. Indirimbo bita Eva, bayita Eva. Namaze kuri stream, amaze kugera aba views basaga hafi 185,000. Mwajyaho mukayireba, ni indirimbo nziza. Ikindi navugaho mu buryo yatinze aho yagiye, nimba atarakoraga simbizi, ariko numvise ngo hariya muri USA kuhakorera ni ibibazo, ikintu cyose baragusoresha. Ariko kuba yagarutse ni byiza, nakomeza akore, atange ibintu bizima, akomeze akore, atange ibintu bizima, ibintu byiza nyine, nk'uko na ba Bruce bari kubikora. Twakwishima tubonye nyine nkabo nka batanu, kandi ibintu bikaba bimeze neza. Shaka ko dukora ibintu byiza kandi byinshi bimeze neza, pana kuza umeze nk'intuza nka ba Gasuku baza rimwe bakagenda. Oya, ushaka gukora ibintu byiza kandi binini, tukabikorera mu gihe, tukabikorera igihe cya nyacyo. Ikindi twavugaho ni uburyo bashyizeho batayamamaje. Yanyituyeho kabisa, yanyituyeho. Arimo nemeruka kumva radiyo, ariko nyine yanyituyeho. Ntabwo nari nzi ko ihari, nta ndi guscrollinga mba nyiguyeho, ati ndayireba, ariko njyewe nta kintu kijya ngo kinshike, reka nyivugaho. Ni nziza tu, mugende muyirebe, mumufashe nawe yuzuye akamiliyoni, nk'uko Chocolate ya Chriss Eazy nayo yazamutse bayitije umurindi, ariko n'indi nayo mugende muyirebe, byaba byiza kurushaho. Guhereza umuntu n'amaboko nta kintu bimara, mwajyaho mukayireba nayo igakundwa naribi, kandi ibintu bikamera neza. Hari n'izindi videwo zacu nyinshi zirimo hasi ushaka twifuza ko mwareba, mugaswiminga, mugapiningaho amasaha akajyaho, natwe dushobora kuba monetize byibura muri uyu mwaka, tukazafata ya mbere, tugafata ya mbere, ibintu bikamera neza, atari ukuvuga ngo ni duke duke. Aha dushobora gufata ya mbere mu ba mbere. Dusigaye amasaha make cyane. Nshaka ko mureba ibiganiro mukaba mubirangiza, mukakanda subscribe, mukakanda like. Ukanda subscribe agomba kwibuka nyamuneka agakanda n'inzogera, kuko ukanda subscribe igice bihita no kutayikanda, ahubwo kugira ngo ikande igice wayihorera. Dushaka ko views byibura video izagera views basi nk'igihumbi cyangwa nka bibiri, bitatu, bigakubita umunsi umwe, atari ukuvuga ngo urategereza iminsi 2, iminsi 3. Oya, 1000 umunsi umwe, videwo zikazamuka, zikarenga imipaka, zikagenda. Kuko nta kuntu bazaduha monetize natwe tutazi kureba ibyacu, baguha iyikize monetize, ko bisaba kuba nawe muri abakiriya mukunda iby'iwanyu. Bazamonetiza si ibintu bitazarebwa, bakungukira ese? Nimutabireba bazabireka, kandi babireka muzamureba iby'ahandi nyine. Murebye hano, inganda zikagenda zikaba nkeya, ukabona ababishoramo ko bateje imbere ba bandi nabo ngo bakore bashinge inganda. Bajya kugura ikintu kiguhenze, uyatange wivuvumanga, ariko uyatange. Nabyo kabisa. So, ugomba kureba iby'iwanyu kandi iby'ahandi. Ninde muntu uzava iriya ngo aje kugushimira ko wamurebeye videwo? So kumukurikirana byo nta cyaha kirimo, ariko ugomba kuzirikana iwanyu. Ikindi nyine, nk'abantu baba bafite ibintu nyine byitimye, mujye mukanda comment kabisa, shyireho comment, mwandikemo ni nziza cyane mbi, ntarebe yandikemo, kandi mukomeze mukore ibintu bizima, mukomeze mukore ibintu bizima, ibintu bikomeze kugenda neza. So ejo bundi baraduhakinze, ariko kubw'Imana byaragarutse. Twifuza ko twakora ibindi bintu byinshi nk'uko kiriya gihe twakoraga, tugakora ibintu bizima, tugakora ibintu bizima, tugakora ibintu byinshi cyane, byinshi cyane, tugakora ibintu bifatika, ibintu birenze IQ yacu, bikaba byinshi byinshi cyane koko, kuko nta kuntu uzagira views imwe ngo wumve ngo wongere ejo ukore, ejo usubiremo gukora. Ntabwo kandi kugira iyo channel imaze igihe kinini idakorerwaho, graph yayo ya views iramanuka ikajya hasi, iramanuka ikajya hasi. Noneho yamara kujya hasi, kugira ngo uzashyireho views 100 biba bisaba kugira ngo iyo graph ifite nk'abantu 50, iba ifite nk'abantu 20, 30. Ibaze kugira ngo uzave kuri ba bantu uzajye ku bantu 2000 cyangwa 3000, ufite graph ishobora kuba ifite 50,000. Abatazi graph, Gatari arabyigisha, muzajye kubireba no mumuteze imbere. Gatari ni umuntu wigisha neza ikintu ku kindi kandi atabeshya. Muzagende namwe murebe ikintu yigisha, byo mukurikirana Gatari Fred, muvuge uti: "Iki kintu aracyigisha neza." Arakigisha neza, kandi nanjye niwe teacher wanjye, niwe mwigisha. Ariko ikindi twavugaho ni uburyo nyine abantu bakomeje gutiza umurindi Bruce na Ben, ariko n'abandi bahanzi nyine bakabatije umurindi, bagakomeza bakabatiza umurindi, bagakura bana kubazitira. Ariko nabonye na Chriss Eazy nawe ari kubasiga indirimbo y'igihe miri igihe kingana nk'icyumweru, kandi abandi bibatwara hafi igihe kingana icyumweru se kirimo ni nk'iminsi 4 cyangwa 3 n'igice gutyo, 3, 4 gutyo, 5 miri yuzuye. Ngayibaze noneho ubundi mu gihe kitwa ngo ni mukuru, ugasanga afite ibihumbi magana angahe, sibyo? No ku ndirimbo imwe ugasanga bimutwaye nk'icyumweru, ibyumweru 2, 3, ugasanga na 1 mili afite. Urumva ko n'abatoya barakura. Mukomeze mubatize igihe cyabo, mukomeze kugenda neza, nabo nyine bakura. Ushobora kubanga n'ahandi bakabakunda, ntawamenya. So ibintu bizakomeza kugenda neza sometime. Uko bigenda bikorwa gake gake niko bigenda byiyongera, byiyongera, byiyongera. Urebye ejo si ureba ejo bundi, barakomeza bakagenda baza, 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 bakiyongera, bakaba benshi. Ufite one views ntacike intege, akomeze, bizakunda. Nanjye natangiye kuri one sub, ariko mfite 2K sub kurenzaho. Urumva ko ari ibintu nyine bizagenda bikura. Iyo byamara imyaka 1000 nta kazi kabyo bizakora. Bizagenda bikura, bigende bikura, byongere bikure, ejo bikure, ejo bundi bikure, paka bikure. Nkabibaze noneho bikomeje kwanga, byaba ari ikibazo, byaba ari ikibazo gikaze cyane. Ariko bizagenda bikunda step by step, bigenda bikura, bigenda biva aho biri bikura.